imurenge.com. Hano muri operato ya Minembwe wakoranaga n'intwari Rurwanyintare. Rurwanyintare yari umuntu udasanzwe, yari umuntu ukomeye cyane kandi ukunda abantu bose, utagaye umuntu bagomba kuganira. Kandi wari waritangiye inka, aravuga ngo inka zazigeza ngo ku butegetsi bukomeye, kandi yavuye hanagera Kinshasa agera muri za Amerika, aragaruka ejo bundi tubana nawe mu nama iheruka uvira, arasubira araza agera hano asura abantu bose. Agirisha manama akeneye kugira nitwa Chef Karojo wano Minembwe. Rwanyintare uvuge icyo navuga hejuru ya Rwanyintare dufite umubaro mwinshi yari intwari yaraje zikuragira inka no kuzishora kandi yarazi no gutema ibyambu kuko abagabo babayeho gutema ibyambu no kubonera inka no kuzivugira kumutakaza caba ikibazo inumisozi yo mu Minembwe tukaba tumwifuriza iruhuko ryiza kandi ntabwo tuzamwibagirwa kuko amateka yiwe ntitwayavuga nitwa Bikinomita Leonard ndi chef wa karere Kirundo kandi nkaba nshinzwe ubumwe n'ubwiyunge misozi miremire tubabajwe n'urupfu rwa mwene data twakoranye imirimo myinshi y'umwe n'ubwiyunge cyane cyane mu byerekeye ubworozi mu by'ukuri bikaba bitobaje kuko ari intwari cyane ariko nta kundi bimera tumwifurije iruhuko ryiza kandi iyi ntwari ipfuye havuka iyindi nitwa Muhire Mudagiri Meshake nturutse muri Turambo Itombwe muri teritwari ya Mwenga urupfu rwa Rwanyintare ni iki wamuvuga urupfu rwa Rwanyintare izina niwe muntu Rwanyintare yakoze imirimo myinshi yatangiye ari umwana mutoya ageza muri za bukuru yitangiye aka karere mu rwego rwerekeye ibibazo by'amasohoriro y'inka mbese ibibazo by'inka za gakondo zacu ero Rwanyintare tukamubona ko izina niwe muntu kuko bari baramwise Rwanyintare yagerageje ku gusha mu ntare nyinshi avuga irinka kandi anazizira buheruka twari kumwe nawe i Nairobi avuye hanze ariko rero ndi yakwitwa Mbabazima wa Rafael yobora mu bitego ku kashe ku lokalite hariya cyo tuvuga ku rupfu rwa Rwanyintare by'ukuri abamuvuze ni bavuze ko ari umuntu wari uyoboye by'ubworozi cyane cyane ariko nje mbivuga nkaho ari ubuhanya tubwira kuko intwari yacu keshi itaramba igenza gukenyuka jewe nitwa Rutambwe Rawi Rutambwe kane ndi kumwe hano ni family ya Rwanyintare n'abandi baturage twaje hano kwiwanja cy'indege tuje kukiziba kuja gutega umurambo w'umuvandimwe uvuye iyo yahamagariwe mu kitano niki bavuga kuri Rwanyintare yari intwari yacu kandi ari n'umwana wacu wa kare yatubwiriye akamaro kenshi mu by'ubworozi no mu bintu bya kijambere niko utazibagirwa kuri Rwanyintare icyo ndo tumwe mutamwibagirwaho ni byinshi cyane
ariko ico no vuga n'ivyo yatugirije byakamara cyo guko bwacu Intwari zatsinda Akizandukandukanya